Money Honey, song by Elvis Presley, released in 1956 on the album Elvis. Urabizi, numvishe nyirinzu ari gukomanga ku muryango, ubundi ndamureka aragomeza arakomanga igihe kirekire, ubundi mpagarara mu idirishya ndamubaza ati se uri gutekereza iki? Nawe yambwiye ati amafaranga. Niba ushaka kugumana nanjye, amafaranga. Ubundi nanjye ndasakuza cyane kubera ko nari mfite ibibazo byinshi. Ubundi mpamagara umukunzi wanjye, nkimuvugisha nawe arambwira ati se ubundi gahunda umfiteho ni izihe? Nanjye ndamubwira ati amafaranga niba ushaka kugumana nanjye. Ubundi nanjye ndamubaza ati mbwira mukunzi, ese ufite ikihe kibazo? Ibihe byose urukundo rwacu rwaciyemo, ndeba mu maso turebane imbonankubone. Ni gute undi mugabo yafata umwanya wanjye? Nawe arambwira ati amafaranga mukunzi. Niba ushaka kugumana nanjye, amafaranga mukunzi. Kuva icyo gihe rero namaze kwiga isomo. Namenye ko izuba rishobora kurasa, umuyaga ushobora guhuha, abagore bashobora kuza, abagore bashobora kugenda, gusa ntari nababwira ati nanjye ndabakunda. Niyo mpamvu nanjye nkeneye amafaranga mukunzi. Niba ushaka kugumana nanjye, nkeneye amafaranga mukunzi. Urazi, numvishe nyirinzu ari gukomanga ku marembo, ubundi ndamureka arabanza arakomanga, ubundi njya mu idirishya ndamubaza ati se noneho bimeze bite? Nawe arambwira ati amafaranga mukunzi niba ushaka kugumana nanjye. Ubwo nanjye nibwo nabajije umukunzi wanjye ati se turebana amaso ku maso ni gute wansimbuza undi mugabo? Nawe arambwira ati amafaranga mukunzi. Kuva icyo gihe nahise mfata nize isomo. Umuyaga ushobora guhuha, izuba ryarasa ndetse rikanarenga, abagore baza ndetse bakanagenda, ariko ntarababwira ati nanjye ndabakunda. Aya akaba ari amagambo ari mu ndirimbo y'umuhanzi Elvis Presley yitwa Money Honey cyangwa amafaranga mukunzi yo mu 1956 iri kuri album Elvis. Iyi ikaba ariyo ndirimbo ya nyuma kuri iyi album. Wakoze kubana nanjye, hari igitekerezo cyangwa inyunganizi wanyandikira muri comment, niba ugiye kandi like na subscribe urakoze, ugira ibihe byiza.